Za kubakurikiye Isango Star TV ikiganiro The Partner Show turabasuhuje kandi turabakiriye tubahaye ikaze muri iki kiganiro cyo kuri uyu wa gatandatu ndi kumwe rero na mugenzi wanjye uyu munsi Inosa waramutseho urakoze Olivier waramutse yego amakuru sava meze neza yego yego sa neza mu mwambaro ukoreye mu Rwanda merci ngira ngo urabizi ko muri ibi bihe ibyanye na Made in Rwanda biri kugenda bizamuka u Rwanda rurimo ruragenda rugira inganda nyinshi zikora imyenda ngira ngo uyu mwambaro nambitswe n'abitwa Karwasha Karwasha ngira ngo nabo ni bamwe mu bakora imyenda hano mu Rwanda uyu munsi rero tugiye kuganira ku bijyanye n'ikoreshwa ry'ikoranabuhanga muri ibi bihe bya COVID-19 tukaba dufite insanganyamatsiko ivuga ngo urubyiruko mu guhangana n'icyorezo cya COVID-19 hifashishijwe ikoranabuhanga ngira ngo mu gihe coronavirus imaze hagiye haboneka byinshi bikorwa muri ino minsi kiri kugenda kigaruka ni 5G cyangwa se ikiragano cya gatanu aho usanga noneho udushya twaragiye tuzamuka ikoranabuhanga ngira ngo hari ibintu byinshi kugeza uyu munsi birimo bigenda bikorwa hari ibintu sa harimo guha wifashishije yakure kwiga ukoresheje yakure harimo kujya muri ya economic twimakaje imbere ya e-commerce cashless payment n'ibintu nk'ibyo hakabamo n'ibindi byagize akamaro kanini kuri sosiyete isi muri rusange ukora utari fiziko muri office ugakorera mu rugo kandi ugakora akazi kawe neza ngira ngo ni byinshi muri ibi bihe byagiye bigerwaho ubwo isi ihanganye n'icyorezo cya coronavirus ngira ngo n'abantu ntago bicaye udushya turagenda tuvuka twavuga ko hari abantu benshi n'urubyiruko rurimo ku isi yose no mu Rwanda rero byarahageze reka uyu munsi turi kumwe na batumirwa bacu turi kumwe na Kamgek ngira ngo baraza kubisobanura neza banatubwira nabo ibyo bari gukora muri iyi minsi banatubwira agashya bazanye ko guhangana n'icyorezo cya coronavirus turi kumwe na Ishema ryayo Jean Bovin akaba ari CEO wa Kamgek turi kumwe kandi na Karemera Emmanuel akaba ari ashinzwe ubucuruzi n'imenyekanisha bikorwa Bovin turakwakiriye murakoze cyane Karemera turakwakiriye murakoze dusa twinjira mu kiganiro Bovin uduha ishusho ya Kamgek ndetse n'agashya mudufitiye muri ibi bihe ya murakoze Kamgek ni kampani ikora ibijyanye n'ikoranabuhanga bizwi nka software development dushingira mu kureba ibibazo bihari muraza gukuramo dupfukamo nta kibazo sorry yego ngira ngo ni byinshi rero muri kugenda mukorara uratubwira komeza utubwire kuri Kamgek yeah first Kamgek ni calm being calm and geek as an expert Bovin is calm and she's a geek that's why that is the source of the name Kamgek Kamgek is me oh. so Kamgek rero
mbuzima busanzwe turi company igendera kuri principle yo kuvuga ngo ni IT to problem solving ni kibazo gihari ni gute twakoresha resources dufite especially our mind kugira ngo dusolve kibazo community fit so muri iki gihe cya coronavirus rero igihe n'abandi bose bari bahanganye abaganga bari gushaka urukingo abandi bari kwita kondembe natwe twararebye tuti nk'abaganga mu ikoranabuhanga twebwe dukora iki so niho twarebye dusanga turi kuva muri guma mu rugo ya mbere amasoko barayafunze tugiye muri guma mu rugo ya kabiri ese kuba abantu bagenda biyandika ahantu batandukanye baherezanya ikaramu ho ntago bishobora kuba byakongera ubwiyongere bw'icyorezo cya coronavirus tuvuga tuti rero tugendeye ku bumenyi dufite cyangwa nibyo abandi ibindi bihugu bari gukora ese natwe hari ikintu twazana turareba bwa mbere du trying a mobile application dusanga nituzana solution ibezinga kuri telefone nago buri munyarwanda wese afite telefone even nakaga telefone gatoya biragoye kugira ngo usange buri muntu wese agafite turavuga tuti why not twebwe nimba dusanze abanyarwanda bose nago bafite telefone kandi igisubizo kigomba kuba kuri buri munyarwanda reka studio kugira ngo umuntu aza afite telefone asange telefone aho agiye so niho twari designinze aga card kameze gutya tukita iCard irinde so ahantu hose umuntu agiye kwinjira kukerekana kuri technique badufashe kukazuminga abanyarwanda bakabone yego ya muri aka ga carte rero niho haba harimo ya makuru yose cyangwa wa mwirondoro bakubaza cyangwa uri ufata ugiye kwiyandika bya bindi bandika mu gitabo institute yo kugira ngo babyandike urahagera bagasikaniye card bakamenya ngo njyewe Bovine nagiye wenda mu isoko mu nkunda mahoro ndahava njya kwa Mutangana amavuye njya mu church njya muri supermarket so nimba hari ya covid njyewe naranduye covid cyangwa nageze hahantu hari highly affected hariho abandi bantu bari banduye covid biroroshye kumenya ngo ese muri ya range muri ya time ingana gutya nimba uyu muntu yari ari hano yanduye covid ni igiki ni bande dushobora gushyira mu kato institute yo kugira ngo bibe nka kuri ababifasha bagafungira isoko rya Nyarugenge ryose babaye bazi exactly ngo ni bande bari bari mu isoko bashobora gushyira abandi mu kato then ibikorwa bigakomeza numva basically ni cyo twarebeyeho icya kabiri turareba ese iriya myirondoro ubundi yo bayanditse ijya hehe usanga n'ubundi nimba bari kubyandika most really useless kuko ntago bazajya gupangura ibitabo 30 bacekingamo wa muntu umwe babiri batatu so turavuga tuti tugendeye aho projection cyangwa isi iri kwerekeza tubaye dufite nka database holding as our information n'ubundi ya solution yafite nga muri big data cyangwa urareba turi mu kibazo cya economic kugira ngo ba budgetingire ahantu nuko abazi ngo abantu bangana gute baza ahandi nimba tuzi imibare y'abantu baza mu isoko tuzi imibare y'abantu bajya ahantu ahandi hose hatandukanye economically ya solution n'ubundi zaba muri post covid izafasha mu kugarura ubukungu kuko bazaba bazi ngo ibintu bikenerwa aho abantu bajya cyane ni hehe ugasanga ahantu hahandi hose hatandukanye nimba warukeneye ufite business yawe ntago uzi ngo ni abantu bangahe baza muri business yanjye ese nimba bari benshi nkabangira nseling ibintu bikeya ni ukubera iki ibyo bintu usanga ko ubaye uzi exactly ngo ni bande baza ahangaha bangana gute biroroshye cyane kugira ngo ube wavuga uti muri business yanjye haza abakiriya bangana gutya ntabwo bagura kubera iki baragura cyane ni igiki nshobora kongera dushobora kuba twakwintegratingamo ibintu byinshi muri ya card imwe noneho ikaba yakoreshwa as the all in one solution ku bintu bitandukanye either in covid or post covid ikaba yakomeza solvinga muri community murakoze cyane Bovine
ari kintu nahise nibaza ngira ngo ndakibaza Karemera nayahe makuru kugeza ubu noneho mufite kuri iyo karte kuri ikarta ngira ngo ari aho twatangiye gukora ngira ngo murabizi ko abanyarwanda kumva ikintu biragoye noneho mu bintu bijyanye n'ikoranabuhanga ha urugero naguha ni nko mu isoko ry'inkundamahoro twatangiye gukorera umuturage uramusobanura mu byukuri akamaro k'ikarta ati wasanga mutangiye muri minota birasaba mbega imbaraga nyinshi kugira ngo tubashe gusobanura abantu kugira ngo bumve ese ni reception y'ikarte n'ikije guhindura mu buzima bw'abanyarwanda muri rusange rero abantu tumaze kugeraho ubu ngubu dufite abantu 8,700 bamaze kugura ikarte niyo makuru ngo tubitse twebwe dufite abo bantu 8,000 amakuru umuntu umwe amakuru ye ari kuri iyo karta na yahe amakuru ye ari kuri iyi karta iyi karta nuko mubibona hano hari QR code niho hajya ya myirondoro yose wegera umu agent wacu uwo muzasanga wese yambaye ijire isakuru yanditseho Kamu Geek rero icyo akubaza ni amazina yawe yombi igitsina akakubaza aho utuye ubu ngubu bitandukanye n'ibiri ku irangamuntu wenda ngiye Karemera ntuye mu murenge wa Muhima akagari ka Kabeza umudugudu w'Ikasi aho ntuye ubu ngubu na nomero ya telefone ibyo bintu iyo tubifite rero tubasha kumenya mu by'ukuri se Karemera turamukurayo mu gihe yahuye n'icyorezo cyangwa se Karemera yaba yahuye na bande mu gihe yajyaga mu isoko rya Nyabugogo cyangwa se mu rusengero runuru cyangwa se mu kigo cya runaka bidufasha rero guhuza amakuru neza ukamenya ko Karemera yinjiye mu isoko ry'inkundamahoro saa 5:30 yavuye mu isaha niba ajya kureba abantu baba bahuye na Karemera bari buze kureba muri ya masaha kuko niba Karemera ninjiye mu isoko ry'inkundamahoro saa 5 naho nahuriye n'umuntu winjiye mu isoko ry'inkundamahoro saa 8 saa 9 aje guhaha rero tugasanga icyo gisubizo kije gufasha leta emwe nabikorera kugira ngo hatongera kubaho ikibazo cyo kuba bavuga ati tujye gufata umwanzuro wo gufunga ibikorwa byose muri rusange birimo na sana bona gari kibazo ashaka kubaza akoze ibyo akivuga imikoreshereze iyo karte ari ikintu nibajije murabona hari ikintu bita cyber fraud n'ibintu bijyanye n'umutekano w'amakuru yacu ese iyo karte tuyizere bingana iki nduba nakiba technically CEO bavina kadufasha kumva neza yeah turebye kuri card ifite like serial number kuri ba bantu kuri ya masoko nimba afite database nta makuru na make yafite ninde nyiri iyi card ikintu abona gusa abona serial number na time winjiriye mu isoko bivuze ngo security amakuru yawe yose ari encrypted keretse urwego rubifitiye ububasha Bovin uri umwe mu bari n'abategarugori bahagurukiye guhanga udushya mu bijyanye na technology mu ikoranabuhanga muri make ese nizo nzozi wari ufite ukiri muto kugira ngo dusangize gatoya uburyo winjiye mu bijyanye n'ikoranabuhanga mu buzima busanzwe nkundi mibare ni nayo nize muri seconde kera numvaga nzaba umupilote nakundaga imibare na fizike cyane naranabitsindaga cyane ku rwego rwo hejuru so ngiye kwiga muri kist mbona na piloting ibaho niyo nari na applyinze banshyira muri civil engineering avuga nabo nabo mufundi biranga so birangira nisanze muri software impamvu nashakaga kuzaba umupilote ni ukubera my history ambayo kera numvaga nshaka kuzaba umupilote just kugira ngo nzajye ndeba hasi ndeba abantu bari kubabara ibintu nk'ibyo abamama bitandukanye so nari mfite sosiyo nyinshi jese zo kuzana muri kominote ndavuga noneho nimba ntabaye umupilote nshobora kuzagira amahirwe niniga software neza nkazajya noneho nkontorora indege zo mu kirere niga software cyane
ndabikunda n'abarimu benshi nago banzi narasibaga mu ishuri just ndi gukora my own research nekeza ko nageze mu wa kabiri nshobora kubaka system yose karangira nta muntu ufashije kandi urumva na background nimwe nari mfite kuri computer so maze kubona rero ko bidashoboka ko mba wa mupilote ndavuga nti noneho still nari nshaka gufasha community nyamwinshi reka nubundi ngume muri healthcare cyangwa mu buzima ariko nkoresheje ikoranabuhanga ngira ngo software mbere nubatse yitwa ivuze ikora mu bitaro byo kuba umuntu yabika amakuru y'umurwayi ni card ubu mu bigiye gutangira gukora ku bitaro bya Kacyiru as patient passport nimbuje nibasikane gusa card nubundi nimbugarutse niba iskana instead yo kongera kukubaza ya makuru yose bakubaza bari kuzuza ifishi y'umurwayi already tuzaba do iyi card izakora nk'ifishi y'umurwayi niba iskana babona tugiye kuva mu dukarine ya twa dukarine nitwo dushaka kuvanaho ntekereza ko inzozi zanjye muri make zagumye ziri mu buzima zagumye ziri mu buzima nashakaga kuba umupilote kugira ngo deflecting kuri healthcare still ngiye muri software n'ubundi nshaka kubihuza na za nzozi zanjye zo nari mfite murakoze inosangira ngo traitor to twinjira mu bijyanye n'uburyo aba bakora marketing y'ikarita ndibuka mu minsi yashize ubwo nari mu barahantu muri hoteli imwe mu nama nibwo nahuye na numwe mu bo muri Kambweke Karemera ansobanura kuri iriya karite ansobanurira ku mikorere n'imikoreshereze ya karite numva mba interested ndibaza se ino no karita ndumva ari nziza ariko se ubu aba ari igisubizo nibaza se ubu abanyarwanda barayizi yabimbwiye nko mu minota itanu ariko mpita nanjye nyigura natangiye kuyikoresha so Karemera ubu abantu bagenda babyumva ese uburyo wanye approachinze ubwo twahuraga nahita nyigura bwira challenges uhura nazo iyo uri kuyamamaza ese ibibazo abantu bakunda kwibaza ngira ngo hari ibyo nge nakubajije ubwanjye ariko hari n'ibyo abantu bakubaza ngira ngo dusobane ku rugendo rwo kwamamaza iyo karte ndetse no kuyigeza mu bantu ok murakoze ngira ngo urugero nkunda gufata cyane n'urwa Yesu Kristo yabwiye abigishwa bati nimugende mwigishe abemera mu babatize mu izina ryanjye rero icyo navuze ni ukwigisha icyo dukora cya mbere ni ukwegera mbega ba nyiri ma business tubwiye wenda natuje nko muri iri soko twegereye umuyobozi turamuganirije ese we arabyumva gute hari abumva hari n'abatinda kumva sibyo akenshi ukahagera ukamusobanura gutinda kumva ni amakenga ni amakenga akibaza ese aya mukuru mugiye gufata mugiye kuyajyanayo ese twebwe tuyafiteho ubuhe bushobozi ese niba twakiriye abantu banaba mwebwe nta zindi nyungu mufitemo ku ruhande mukajyana aya makuru yacu ahandi hantu hatizewe mbega bigasaba ko uhora wigisha n'inzego runaka zabiguhereye uburenganzira ukabahuza nabo kugira ngo babashe kumva ese iyi karita yacu ifite uwuhe mutekano wizewe rero nk'uko nabitangiye mbivuga abanyarwanda kumva cyangwa se kwita bizera biracyari kure bitewe n'ibihe banyuzemo ariko bitewe na guverinoma hari aho tugera tugasobanura n'ubuyobozi bukadushyigikira ikarita ikatangira gukoreshwa kugira ngo twavuge ko iri gukoreshwa mu isoko ry'inkundamahoro ikaba iri gukoreshwa ikibeho ku butaka butagatifu mu nsengero zimwe na zimwe hariya ku Kamonyi mbega urugendo rwaratangiye nuko benshi bakibaza ngo ese iyi karita ije kucyo ariko uwakoresheje ya karite akubwira ibyiza byayo kuko hari aho ubushize CEO yagiye gutanga ikiganiro akererwaho iminota itanu nyamara gukererwaho iminota itanu si uko ari wari watinze ahubwo ni uko akwiyandika mu gitabo uri buze kudukuraho kwa gutakaza igihe twatakaza turi ahantu turi kwiyandika muri bya bitabo kuko nzaza mfite ikarita yanjye bitewe n'ubushobozi bwanjye kuko ikarita ntabwo zigura kimwe
baskana ninjira na amasegonda gusa amakuru yanjye akaba yizewe ndibuze gutandukana na babantu bamamagara garanteshe umutwe se karemera watsindi ibi nibi kubera ko amakuru yanjye bayakuye mu gitabo cy'ahantu runaka harimo imyirondoro yanjye na numero ya telefone rero kuko iyi kati iribuze kugira wa muntu uba uri ku muryango cyangwa se wa mu sekirite icyakora ni ugusikaninga nta kindi abona amakuru akajya kushinzwe kubika ya makuru y'aba bantu bahagana Karemera rakoze numva nyuma yo kudusobanurira imikoreshereze yayo n'uburyo begera abanyarwanda kugira ngo babashe gukangurira kwikoresha urumva baracyareba cyane mu mijyi ubu twizere ko mu gihe gito gishoboka turi busange buheyeye mu karere ka Rusizi umuturage waho ayikoresha kuko ntabwo dushaka ko ibyo byiza biguma mu mujyi gusa bigere no ku baturage bo hasi impamvu twe twahereye mu mujyi ni uko hari ikintu kiri kuza cyangwa se terme dufite abanyamujyi muri iyi minsi smart city tugendane na tekinoloji ariko mu tundi turere twatangiye ngira ngo nababwiye ko hari insengero zimwe na zimwe turi gukorana nazo mu karere ka Kamonyi hari amashuri ibigo by'amashuri turi kuganira nabyo muri Nyagatare mbega urugendo ruracyakomeje ndizera ko mu gihe gitoya ikarita ushobora kuba wagenda mu karere runaka ukaba wayisangayo mbaye nongeyeho turebye nk'ikibeho kibeho ni mu cyaro nyaruguru iyo ruguru urumva ni kure cyane mu cyaro rero naho twatangiye kugerayo turi kugirana ibiganiro bikomeye ntekereza ko mu cyumweru gitatu tuzatangirana n'isoko rya Goyiko urumva ni umujyi wa kabiri wunganira Kigali twamanutse tugeze Musanze Nyaruguru turiyo Nyagatare turatangiye ikayonza turiyo so turi kugenda twagura tugenda tureba kuri twa turere dufite imijyi mito mito kugira ngo ya project nimba ari smart city koko nta muntu uri smart cyangwa umujyi uri smart ugeramo ngo usanga abantu bagenda biyandika ku bitabo usibye no kuba igisubizo cyaraje kiri kuri covid na mbere ngira ngo mubona amarangamuntu y'abantu amanitse ahantu henshi hatandukanye impamvu abahamanitse ndaza n'abanihuta indangamuntu nkayihereza umusekirite nkakomeza nirukanyira akaza kunyandika njyewe nagiye leta yandangamuntu nkaba nyisize aho ngaho ndayitakaje ariko agakarite ndaza bakagasikana gusa amakuru bari bakeneye barayafashe indangamuntu irimo nimero ya telefone byose so ntekereza ko ikibazo cy'uko bizagera mu cyaro ni nayo mpamvu twavuze tuti dukoreshe ikarita kuko abanyamujyi abenshi n'ubundi bafite telefone ariko mu cyaro biragoye ngo ubone telefone so ntekereza ko twarebye koko ikijyanye na kominote yacu uko ubushobozi buzagenda buza tuzakomeza tugenda twagura imiryango inosanyana nk'uko bovina bivuze uganiriye n'abantu n'abanyarwanda hanze aha ushobora gusanga umwe mu icumi yarigeze agira ikibazo cyo guziga indangamuntu ngo nanjye byigeze kumbaho umunsi umwe kandi nanone abanyarwanda twese tugira serivisi idusaba kuba twajya mu buyobozi ahantu bidusaba kuba wakwiyandika muri banki numva ko ni igisubizo kandi ku bantu bose yaba abatuye imijyi ndetse no mu nkengero zaho natwe bwa buryo bwiza bwo kwirinda ibya bikorwa ku ikoranabuhanga kibazo mbere yo kugira ngo tujye mu gice cya kabiri cyo kwakira umwe mu bacuruza ayo makarita umu agent wanyu ese kwisikana isikanwa ute buri hantu hose baba bafite iyo scan umuntu ashobora gukoresha ziriya QR scanner zisanzwe cyangwa mufite n'indi mwadevelope yanyu muhita muhereza abaguze iyo karita urakoze murakoze twebwe dufite iyacu kubera ko areba government measures bashyizeho hariho aho tuvuge nko mu isoko habaho restriction z'uko 50% y'abacuruzi aribo bagomba kwinjira mu isoko so twebwe twa developinze scanner yacu isoma iyi karita yacu specifically yonyine
So kugira ngo babe babasha gusettinga nimba ari charge tuvuge nko kwa Antoine niyo bakoresha mu Gipolos nimba ari charge babarabwiye bati 50% by measuring agute nuko bagomba kuyisettinga muri ya application yacu kuri za business tugenda tuganiriza bakabyemera turaza tukabakora installation yose tukabaha naho bazaccessingira ya makuru yabo bakeneye mu gihe akenewe so bakoresha scanner zacu na system receiving ya makuru nayo ni yacu tuzitanga iyo bibaye ngombwa ko tuzitanga reka dufate akaruhuko gato yatuze twakira undi mu agent wa Campgate kugira ngo atubwire abwire abanyarwanda se iyo card ya ese mwatubwiye ko iyo card yitwa gute iCard iCard agira ngo nabonye karimera yambaye umwambaro wanditseho irinde so reka dufate akaruhuko gato yaturagaruka mu kanya za kuganira ku ruhare rw'urubyiruko mu guhangana na COVID hifashishijwe ikoranabuhanga kugira ngo turi kumwe na Camgec badukoreye ikarita ya iCard idufasha gukora ibintu bitandukanye kwiyandikisha aho ugiye mu isoko mu rusengero bitagusabye kujya mu ikayi za registre ngira ngo baje gukemura ikibazo cya za registre tujya dusanga ku masoko mu mabanki na hehe ni mu buryo bwo kwirinda coronavirus nanone ni mu buryo bwo kugira ngo technology izamuke igereye ahantu hose hagiye hatandukanye kandi byumvikana neza ko na nyuma ya COVID-19 iyi karita izaba n'ubundi kiri y'ingenzi ibihe rero bya COVID-19 byagiye bituma abantu duhanga udushya usibye kuba usibye kuba abantu twaragiye tugira ibibazo bitandukanye mu bijyanye n'ubukungu
ubukungu bukagenda bukoma mu nkokora ya ariko byanatanze umwanya wo gutekereza kudushya kuri innovation byo abantu bashobora guhanga ibindi bintu bishya byunganira mu buzima busanzwe ugira ngo Bovin kibazo kindi na nibajije ni kubijyanye n'uburyo iyo karita ese yaba igira garanti ushobora kuba wayikoresha umwaka ukagura indi natubwire ku giciro cyayo n'igihe ishobora kuba yamara ya urakoze iyi karita nta garanti igira unless uyitaye ariko niyo yitaye tugusubiza iyo wari ufite dukora like card swap kuko ifite nimero yayo turayiswapa tukaguhereza exactly nk'ikarita wari ufite ikarita igura amafaranga 300 ku cyiciro cya mbere giciriritse noneho ikagura n'amafaranga 500 ku bandi basigaye kubera iki 300 na 500 urareba nko mu isoko haba harimo abantu batandukanye twaragenekereje turareba ese urugendo rwa bisi byibura kuva ahantu hafi unasubiraho waruri na amafaranga ngahe usanga kujya nk'inyamirambo ni 160,200 kuva Kimironko za mu mujyi ni 300 iyo usubiyeho ni 600 turavuga tuti ese umuntu tumusabye byibura gutanga umusanzu wa bisi imwe cyangwa urugendo rwe rumwe isoko ntirizongere gufungwa ntazongere kumva umuntu amuhamagaye wenda ngo ngewe ngo ndikanaka watsindiye amafaranga ni ikibura n'ikibazo cya hari ahantu mu bitabo tugenda twiyandika ubikura bikuje kuri equity umu agent arakwanditse urabikuje hano umu agent arakwanditse haba abantu bakoye contact zacu ahandi hatandukanye tugenda twiyandika so turavuga tuti byibura umunyarwanda atanze umusanzu w'amafaranga 300 ashobora kuba yaba atanze umusanzu w'igihe cyose cyo guca izi fraude z'amakuru y'abantu atandukanye agenda yandaritse ahantu hose turongera turareba tuti ese dufite ubushobozi bwo kuba twatanga ikarte kuko nko mu nsengero twazigurishaga 1,000,000 ngira ngo mu giporoso niho twatangiriye kwa Antoine abakristo bose bishyuye amafaranga 1,000,000 dusanga hari umugore w'umuzunguzayi aza kuranguza 1,000,000 cyangwa aza kuranguza 2,000,000 turavuga tuti se biri fair ko umuntu uzanye 1,000,000 uwo munsi ari bubuzwe kwinjira mu isoko kubera cya 1,000,000 turavuga tuti ariko still abafite na 300 ku mpande uyu munsi yakwego mu dushyimbo yari burye akagura ya kadi ubutaha ntazongere akayigura rimwe akayikoresha ahantu hose bivuze ngo ayibuze ku church ntabwo yongera kuyigura mu isoko ayikoresha ahandi hose agiye so ikarte nta garanti igira muri rusange uyigura rimwe ukayikoresha ahantu hose nta nubwo twebwe tuvuga ko tuyigurisha kuko urebye like nka card production cyangwa nk'umwanya twafashe to develop a system yo kuba yayakira nuko twifuje natwe kuba twatanga umusanzu muri community turimo dusaba noneho ku muntu nawe atanga umusanzu wo kugira byibura ya card ibe printed cyangwa isohoke abe yayibona mu ntoki wa mu agent uri buyimushyire bya bindi byose biri bukenerwe kugira ngo imugereho ya rero uwo musanzu Justin we dusaba twifuza kuri buri muntu kugira ngo system cyangwa igisubizo cyacu kibe cyagera hose dutandukane na bya bibazo twaye dusanzwe dufite murakoze murakoze cyane ngira ngo tunakira igitegetse Venost umwe mu ba agent ba bashinzwe kugeza ayo makarita ku banyarwanda Venost tugwaye ikaze mu gice cya kabiri cyacu cy'ikiganiro ah murakoze Venost ni ikihe cyiciro cy'abantu gikunda kugura iyo karte abantu ubona bayishaka kenshi ngira ngo ni abantu bari mu cyiciro ese ni abakozi na bafite imyumvire iri ku ruhe rwego ya murakoze cyane nk'uko bigarutseho urambaje uti ni ikihe cyiciro gikunda kugura aya makarite ibyiciro by'abanyarwanda biri mu byiciro bitandukanye hari icyiciro cy'abantu navuga ngo ni skilled people
akaza na unskilled people. Rero nka wawundi uzagaciye ko kuba yarakerewe yandika muri yakayi agiye guhabwa service kanaka cyangwa se agiye mu kazi kanaka agakerewe yandika muri yakayi akaba abonye new technology imwemerera kuba yagendaga onuri agascaninga disk kuri disk QR code bagascaninga kahita akomeza abo ngabo nibo usobanurira bakita babyumva vuba vuba kurusha abandi bose nawe wa muturage wa unskilled wa muturage ucuruza mu nkunda amahoro ucuruza inyanya ucuruza intoryi wa muzunguzayi uramubwira uti buri karita idufasha kugira ngo tubashe ku managing uburyo ki haba kwinjira mu isoko gusohoka mu isoko ese n'uburyo ki iyi karita yanikufashwa no mu buryo bwo kwirinda covid kuko yamabasha kumenya nare mu isoko kanaka yabasha kumenya umuntu winjiye mu isoko izi saha yasoza isaha kuno kungu tracking inyirondoro yabi kwa byakoro aho bimubwiye ntabyumva neza ndagira ngo usinzwe marketing karimira bigarutse avuga ngo arimo bavuze ngo mushaka kutujyana kuzimo ngo ni za system ngo byanditswe muri bible ngo byahanuwe kera urumva ngo umuturage uvuga gutyo babiguranye kugira abo yagura ikarita ariko nkawe nkuko wabivuze Olivier yagusobanura ko itubyumva vuba utumva agaciro kabyo aho ngabo abantu bakunda kwigira cyane n'abantu nyine basanzwe basobanukiwe n'ubundi system ya technology no byo kiyihutisha serivisi murakoze ese tu dukora iki kugira ngo nuwo ngo ufite ubumenyi tuvuga ko butari bwinshi kandi ukeneye kubona ibyiza nk'ibyo bafite ubumenyi bwinshi bafite dukora iki nkatwe turi ku kibuga ndabaza Venist ko nuwo uri hariya ku kibuga ubura nabo abantu b'ingeri zose harakorwa iki kugira ngo nabo babyumve icyakorwa wenda twanasaba na leta none niba ari system akaba ari mu isoko nkuko tuzi ntabwo winjira muri restaurant utiyanditse mu ikarita ni impossible bibashije kuvuga ngo niyo ari system arimo nkunda amahoro bateka bitegeko yuko mu nkunda amahoro umuntu yinjiramo ikayivuyeho kumba gukoresha discard ndakeka buri munyarwanda wese na amafaranga 300 ni makeya cyane nkuko CEO yabivuze ni make cyane 300 wese yayabona se by'imyumvire ibiri hasi bimuramutse bigenze gutyo ako nabwo mu gihe bitaraba bimera ko twebwe aba agent ba Camgek bamaze kuba 38 kugira ngo amaginga bakora hano batandukanye tujya ni Kamonyi ku nsengero hari amunkunda amahoro bajya kuri 38 twe dufite ubushobozi bwo kuba twakwigisha umunyarwanda tukamwigisha ibyiza bikad akabyumva akayigura ku bushake mu gihe bitaramera gutyo nasengera ngo icyasoreje ahubwo numva mwe mufite umukoro wo kugira ngo abanyarwanda muri rusange hatabayeho kuvuga tuyafite ubumenyi bwisumbuye uyu afite indi myumvire numva ko ngira ngo iyo carte ni carte nziza ishobora gufasha abanyarwanda muri rusange ariko rimwe na rimwe babisaba uburyo bwo kwigisha babisaba uburyo bwo gusobanura nk'abanyiriyo karta ni no kuyimenyekanisha by the way ni no kuyimenyekanisha hakabaho kwisobanura byimbitse umuntu akayigura ayizi azi akamaro kayo ngira ngo ni umukoro wanyu ngira ngo hari ikibazo rugiye kubaza Bovin bo ikibazo ndamera nk'utanikire gato ego nta kibazo tubashe kuko rwazambaraga bamwe muri twe ese Jean Bovin kuki wahisemo kujya mu kuba rwemeza mirimo ugashora mu ikoranabuhanga mu gihe hari ibindi bice by'ubushobora ushobora kujyamo kandi wenda byoroshye kumvisha societe nyarwanda sibyo ikindi nibazaga twebwe urubyiruko bashiki bacu uratubwira iki kugira ngo natwe dutinyuke twinjire muri icyo gisata cy'ikoranabuhanga je like kugira ngo mfate umwanzuro wo kuvuga ngo akazi kose ndakaretse ngira ngo nari mfite akazi keza cyane buri muntu wese yakwifuza gukora karyoshye pe so ndareba nsanga ahantu henshi ngereranyije na capacity y'ubwonko mfite cyangwa ubushobozi mfite nshobora kuba nakora byinshi kuruta ibyo nkoreshwa ahantu henshi iyo ugiye gukora akazi nkatwe
usanga baragufasha bakugize nk'umu IT. So nkasanga instead yo gukora bya bindi bindi mu mutwe nkora just in implementing ibyo bambwikira mu bikorwa bya bindi bambwiye. Ndebye nsanga mfite n'ubushobozi bwo kuba nakoresha ubwenge gusa cyangwa imbaraga z'ubwonko zonyine nkabona amafaranga ashobora gutuma nashora nkakora iyanjye business. So navuga ko icyampushinze cyangwa icyansunitse ni bwa bushake bwo kumva nafasha community, kumva nagera kuri za nzozi zanjye aho nakoraga hose nasangaga bita reflecting ku nzozi zanjye nshaka kugeraho. Ngira ngo designing we twari tuziranye nasezeye akazi abantu benshi baratangara like no mu rugo twarashwanye n'ubu ntago dushobora kuvugana ubwo wowe uragenda ukaruha ugomba guhembwa ku kwezi nta silence nake ndababwira no silence nzayigira ahubwo mpe n'abanda silence nshobora none urumva nimba abantu like 38 n'aba agent hariho n'abandi bahembwa umushahara w'ukwezi bagera muri 10 abo bantu bose ubu ngubu nimba bose bari kudependinga kuri ya sacrifice nafashe y'umwaka umwibiri njyewe mbabara ariko ubu ngubu nabo akaba babayeho cyangwa babeshejeho imiryango yabo kubera yewe urumva bya bindi narotaga ndimo ndabigeraho. So nk'abagore naricaye nibaza ibibazo like nka bitatu njyewe ndinde shoboye iki nakigeraho gute ibintu bitatu ngenekereje nko mu bagore turi multi-purpose twebwe dukoze ku buryo dushobora gukora ibintu byinshi icyarimwe rero nk'abagore nimba ushobora kuba nk'umutima w'urugo ushobora kuba waba umutima w'igihugu ushobora no kuba waba umutima wa kampani nkanye ndarera nkorera kampani kandi nkorera n'igihugu n'ibintu ibyo bintu byose ya ibyo bintu byose bitatu ndabihuza urubyiruko rero inshuti y'abavandimwe banjye ntabwo ari uko ibintu bidashoboka icya mbere ni ukureka nabyita nko kurashinga kumva ko utangiye nk'ikintu ukumva ko kigiye guhita kibaho ako kanya bifata igihe kugira ngo ugere kuri cya kintu ikindi ni ugukora ikintu kiri muri wowe pano icyo abandi bakwempoje ntiwumve ngo ikamase ngo zirimo amafaranga uyu munsi nanjye I'm starting ikamase ntago wa wundi watangiye ikamase nimba uri kurebera kuri Alibaba yari afite ahantu yari afite impamvu yayitangiye eda mu Bushinwa hariyo ubucuruzi bwinshi wowe uri kuyitangira kubera iki ngiye kuba kamgig kubera iki kubera cya kintu nshaka ABCD ubanze witekerezeho then wa mwanzuro nk'umutima wawe uguhaye uhuje n'ubwenge cyangwa ubushobozi bwawe uyangaje muri cya kintu iyo wiyangaje mu kintu ukunda wagikunze uko byagenda kose ukigeraho kandi ngenda mbona urugero nireberaho kwa nireberaho ko bigenda bikunda nimba utangiye utega n'igare ugatega moto bikagera igihe wenda ukitwara nevano nshobora gusanga nk'ejo mfite nk'indege ya nshobora gusanga nk'ejo mfite nk'indege cyangwa nkasanga umukobwa wanjye nk'ejo bundi nkazajya numva nubwo naba nagiye ngo umwana wo kwa kana kuba afite indege kubera iki kubera ko bya bintu nabitekereje neza ngenda nurira esikariye nta nimwe nsimbutse kandi ntacitse intege hari aho ugera ugasanga n'igishingo kinini ukabona ugiye no kugwamo ariko kubera yuko ubuzi stili aho uri kujya birashoboka. So icyo nababwira buri kintu twebwe urubyiruko turi imbaraga z'igihugu dufite toni y'igi yo gutekereza ibintu byinshi dushoboye ni byiza ko dutekereza ibyo tuvuga tukanabikora kandi tugatekereza tujyanye n'igihe kigezweho atari twebwe nta wundi muntu wabikora nyankunda kuvuga ngo twese turi kina ko dukunda muzehe kumukunda nagaruko tubivuga ngo tujye kuri Twitter dukotura gukunda yo excellence what kumukunda nuko tumufasha arashaje so akeneye za mbaraga zacu ngo tuzihuze tumusajishe neza
so twese rero dufatanyije ntekereza ko tuzabigeraho cyane cyane abari n'abategarugore tugomba kuba umutima w'igihugu. Kamgeek imaze igihe kingana iki? Kamgeek navuga ko imaze nk'imyaka ngewe maze ntangiye kwiga ikoranabuhanga ninjiye muri kiste 2012. So ibyo natangiraga nkora bya bindi biri basic ibyo uduproje duto duto nagiye nkora nitwo nahereyeho shinga Kamgeek. Yatangiye mbere yitwa computer geek then bitewe na nuko nagendaga nitekerezaho nanariza ntekereza se ndashaka kujya kuki ndavuga ati noreka mpindura izina officially Kamgeek imaze umwaka umwe n'amezi n'amezi umunane ariko navuga kubw'imaze imyaka ngewe maze ngiye mu ikoranabuhanga kuko nicyo kintu natekerezagaho cyane. Umukozi wa mbere wamuhaye arinze ryari? 2017. Imaze igihe kingana ikitangiye? Yari yitwa computer geek yari imaze umwaka umwe itangiye. Imaze umwaka umwe itangiye nibwo wahaye akazi umukozi wa mbere? Yego. Kugeza ubu ufite abakozi bangahe? Ufite abakozi bahemberwa ukwezi 14. 14 n'aba agent bacuruza iCard 38. Aba agent bacuruza ni 38, hariho n'abandi ba agent babandi tubita foot soldiers twebwe babandi bajya kunokinga urugi ku rugi bakonvinsinga y'ama business. Abangaba bakora akazi koroshye ko kuyaho twebwe gusa twarangije kubona business yazemeye baba foot soldiers ni 74. 74? Yeah. Ushyiraho abo 38. Yego. N'abandi 14. 14. Yego. Ngira ngo ijana rirenga mu gihe cy'umwaka. Yeah. Mu gihe cy'umwaka umaze kugeza mu bakozi barenga ijana ngira ngo uhemba. Kandi watubwiye ko wasezeye akazi. Yeah. Ibintu bitari byoroshye ngira ngo ni inkuru nziza ku Banyarwanda bakurikiye Sango Star cyane cyane urubyiruko rimwe na rimwe usanga tuba twitinya kandi hari impano dufite hari ubumenyi dufite ahubwo nk'uko Jean Bovin abisobanuye ni no kwiha intego kugena intego ukagena n'intambwe zo kuzigeraho bavuga ndatangira ku bintu ibi n'ibi ngende nzamuka nakunze uburyo yavuze ngo nta eskariye nimwe yagiye asimbuka ngira ngo urugendo no kugenda inzira ngira ngo udashatse guca iz'ubusa mu inosa amagambo nakuyemo akomeye yafasha buri rugiruko rwose ndinde nshoboye iki yakigeraho tekereza byari ibanga ryiza umuntu yakoresha buri wese akabigera ni n'umukoro ku rubyiruko by the way ndinde nshoboye iki ndakigeraho gute ayo ni challenge numva ko Jean Bovin ahaye urubyiruka ese urinde ushoboye iki wakigeraho gute kugira ngo nawe ubashe kwiteza imbere inosa hari ikibazo ufite kubijyanye n'icuruzwa ry'iyi cart kugira ngo Venuste nk'umwe mu ba agent adusobanurire urakoze Olivier ndibaza nti tugiye gukora iki kugira ngo twese tuyibone tuve muri bya byiciro bitandukanye tugiye gukora iki nka bayeje icyo tugiye gukora nta kindi ni ukumenya kwigisha komeza kwigisha abaturarwanda nta n'umwe dushize amasoko yayo yose tubigisha tubabwira akamaro k'ikoresha ikarita ndetse nicyo yahindura mu buzima bwabo nicyo ngicyo muri mu magambo makeya ni ukuma kubigisha tutitaye ngo urinde bakuru umuturarwanda kandi tuzi ko ikarita ikoresheje yafasha igihugu mu iterambere. Urakoze cyane Venus, reka dushimire Kamgeek, reka dushimire Jean Bovin kuba wemeye kuza gusobanura Abanyarwanda kubya iCard ndetse n'ibyo mukora ngira ngo story yawe ni imwe muri story ishobora kuinspiring urubyiruko turagushimiye.
Murakoze cyane. Urakoze cyane nawe Venuste kuba wabanye natwe muri iki kiganiro. Murakoze cyane. Dushimire na Kalemera Innocent nawe twari kumwe umwe mu ba sales and marketing ba Camgeek. Akigano the partner show ni buri wa gatandatu dushimira badufashije bose ikipe ngari ya Isango Star naho kuwa gatandatu murakoze.